arigoranye kuko hari benshi twifuzaga yuko baba barimo ariko nanone tukareba namasaha igitaramo gifite abenshi ni bagenzi banje cyane ntago byatugoye kuzana bari abagenzi bacu kandi turabashimira cyane bose cyo gitaramo hagaragayemo ama post bombe ama bandana ibikomo poketi timba ntiyabura muri gitaramo iyo muri kino gitaramo ingi ni ya green p ngwaye nk'urugero nanjye nanjye n'umugore twari twaguze imyenda burishye bazenguruka igihugu bakuzuza stade gatwaro bakuzuza stade umumena bakuzuza ubworoherane bakuzuza stade umuganda ahubwo ni bazenguruka igihugu ari babiri bagasoreza ku mahoro ariko bafite aba plan beza cyane bafite aba plan beza cyane angaba aderekanye ariko angaba aderekanye none se ni ama afrika ifata baraperi umunani icumi kwashyiramo hariya bagakunda abantu bategura ibitaramo igihe cyarabaye abaraperi barahezwa mu bitaramo barahe mu bantu munani bo muri iwacu muzika festival mu muraperi ni babiri ni babiri na bushari ubushize hari harimo muraperi we Riderman na bushari na bushari umuraperi yagiye gutwara guma guma bigenze gute bateye amabuye hakenewe umuntu uri serie uza gufata abaraperi agafata Riderman agafata Bulldog agafata Tuff Gang agafata abo badani nanone agafata abazi akabakoresha tuwaya hip hop uri serie uri serie muri serie man hip hop ifite indi sura ubusira cyayifite none se ubungubu ntiyabikomfirme umva ubungubu ntiyabikomfirme ubungubu bikomfirme ntabwo ifite isura nziza wita ujya muri negative oya isura ya hip hop turayizi oya oya isura ya hip hop turayizi bishya kwinjira none se si akazi nyine ni akazi nyine bitandukanye na mbere nabo ubwabo baratifugira ariko nabo ubwabo baratifugira ukoresheje imibare n'ibimenyetso nkorera mu enaje y'imyaka iri muri kiriya gitaramo kugira ngo umwereke ko abantu barapera aribo bafite amafaranga cyane ni hagati barayafite mani zijya kureba ubujuroke izigenzi muri VIP ari bo abantu b'abakire cyane ba payasi bafite abantu bafite ibanza reka nkubwire ko VIP nabanze kuzura mbere yo noneho shadibo yuzuye mbere ye banje no kuzura mbere yanjye harimo ba bantu nyine barinze uruhombero ba payasi ba bawosini ba bantu bakize babakire bari barimo bose no yo ni VIP no VIP harimo abandi bantu bafite amafaranga ba bandi bashe matatu bafite business mu mujyi ba bantu nyine bafite business zifatika no hasanzwe hari babaje ni bakishakisha ariko nanone bafite amafaranga uko binywereye ko bafite amafaranga ariko na none ngewe ari ikinyobwa cyanyweye kabisa uretse mbere ko ifoto nshaka kuvuga ikinyobwa cyanyweye kabisa ngize mpano noje ifoto iyo ngiyo iyi foto hari ubutumwa ngiye kugenera score yego iyi meza ariho Rock Kadafi urabona iyi meza uyirebye neza ni meza ya Rock Entertainment iriho brand kabisa iriho brand ya score sibyo amame ikintu njye kwivugaho nyine ngo kumbihuza nibyo score ni ikintu cyiza gutera inkunga abahanzi n'ibitaramo tunashimira Kenzi Mani washyize initiative ariko uru rukundo rwo gutera akunda hip hop cyane ariko Kenzi Mani gutera inkunga ibitaramo urumva ukaza ukamera nka cya kiro kimwe urabizi nko muri enterina ikiro kimwe cy'umunyu gikoza mu vereshano sikore nayo niko imeze kubera ko igwa iyo munga ntoya ariko bakaza bakuzuza ahantu hose ni branding ariko birabagize neza mbese kugarisha hari uze kunshakira nabonye igaragaramo ba Shadibo ibi biboro biteretse imbere ya bano bantu icya mbere zose birafunze urumva na protokoli hari wendeza ngo itange keya ifungure ibi biyoga ibi baserive ntabwo bari babyishyuye banza wumve nyine urumva ni gute rero ngewe untereka ikintu imbere ntakigusabye buretse wumve bamamaza ubuyoga bw'ibyuma hari ahantu ugomba kugera nk'uko ibyibura
cyangwa bakadafi kubatereka imbere kino gicupa byica contract bafite handi hano ejobone nabonye muri basket reba Shadibu yacijugunye tutunereka igiscore imbere nuje fungure none se baroki ko barangaye baroki nako batabye ngo bagikure namakose baroki baroki bari kugikura baroki bari kugikura protocol ya roki ni kugikura kuyikuraho protocol ya roki ni kugikura kuko nako yimwe protocol ya roki kugikura yari kuyikuraho no burenganzira bwa roki uziko biriya bishobora no gutuma abayobozi bata oya minute nako yari yo hari nako yari imbere yararama nako yari ira ira tupa nyine nabaroki bari kuyikuraho protocol ya bonga bari kuyikuraho muri protocol ya bonga biriya hari umuntu atwicara kuri ira tebo kubera bira muri meet and greet bazanya amacupa ngo twifotoze ndabwira ati sindi fata uko ntibanyishuye none yanjye ari fite score nara baroki bari gutera kuko nabo banyishuye na hari ya rero kuba ritetse ntago babyitayo ntago babyitayo ntago babyitayo baroko bakavuga ngo mwicare munwe mwe enjoying sava ntago babyitayo kuri na coupe ya Zevanyo je vous tebo yanje ya yabya tebo yaguraganga n'icyo cy'amategeko 200 yanje ubyibuke ko utibutse ko rivaho byanye na 200 yanje na yarekuye kuri tebo fata irandure yari wenda wirindi nzoga yari ni kuri ndimo hari yacu gute ujya kunyicaranya n'izo nzoga yari ipotoranya n'izo nzoga umusilamu sinemera inzoga iwacu ni dukundi yari cupa ryari mu giciro cy'a 200 ya tabu utarishaka bari banaga igihe kirageze ngo dutekereze nanone de faso ya branding mu bitaramo nako shobora kubona muri grammy Nagichoza cha score fata. Fata nagichoza nacho kuri score. Nagichoza nacho na kuri score. Sivyo? Ni muri arena bari yabakobwa bakina muri America basket. Bajaga kunywa amazi bagahanagura cha gipapuro. Yego, kuko ntibabishye. Bakagihanaguraho. Yego, niga ntibabishye. Ari ikipe nasionale ntibabishye. Bakagihanaguraho. Ese barabishye. Aha ndabizanira amazi yabo. Bamenya barele yabo, bamenya gaciro kabo mana. Bamenya gaciro kabo. Ari ushubushize abantu bari fier yari amacupa fata kuri iriya meza kuri kurodari byemewe iriya cupa ry'abagari include nk'icyo giciro kuri kurodari byemewe yego niyo barangaye baratwa niyo barangaye niyo score bungukiyemo kenzi mali niyo nyina hitabera nako icyo ari cyo score nibyo byandira kubicyo score nako icyo ari cyo score ntago harenganya score urarenganye wowe utazi ngo ntago nawe azabwa imbere Nzanire ibitafite burabandi. Protocol yawe ni iyi ya menye. Ama backdrop, ama backdrop ameze neza aterekwa kuri stage. Stage ko hari hari ama screen. Oyakishisha mu ma screen. Oya hari akute. Irameza. Irameza yari iri hari akumeza. Nyine. Kwereka badira abantu bajya kudiringa. Oya iri ya meza yari iri ho icupa. Ikibazo. Cyatu icyabantu cyahanga. Ni wafite ikibazo. Cyangwa se wamungane n'abastari bacu. Nicyo cy'abastari bacu. Azagaciro ka brandiza. Iri ya cupa ryari mu giciro. Rocky. Doki twabimenye ni wufite ikibazo yego ndakubwiza ukuri ko umukire w'iranzoga bamamaza ari nge mwashwana amasezerano direct mwashwana ariko nabajyana mu rukiko kandi nabatsinda ikiza nuko batabyitaho nukutabeye nuko ryari mu giciro cy'imeza nyine aho ngaho protocole yagwe yari kuri kure karishira hanze kenzi mana yo kwa Nagi jene ushobora kunyereka igicupa imbere utemba. Nina n'uburenganzira bwa. N'uburenganzira bwa. Mubira bitaramo bizazenguruka igihugu ngo tugashyira iyo societe dufite indi dukorana nayo hano. Uravuga iyi ntago bibaho. Birabize nuko igihugu gusa. Ibingi bya wacu na muzika. Tatuvuga wacu na muzika. Si byo. Hanyuma none muri kino gitabo. Ariko niko bimeze. Hagaragayemo. Impossible. Ngiye nicyo nabwiraga reba bano bantu upfundi nakubaje ikibazo ntiwakinshuye nako ngumorera ikigeranyo cy'imyaka wabonye muri iki gitaro ni hagati ya 2020 na 2035 wahirukaga kubibona mu bihe bitaro kwa kidumu ni mugoroba mpari none kidumu wangana gute se 1950 ni none nyine ni copy paste cy'icyuma cy'amategeko none urambwira n'undi basa naho bari bamwe basa naho bari bamwe meruka niyo kwa yavuze yashibas baship kwa shipa naho nabonye ambassadeur urabona uyu mugabo yakuhamagara mwinshi ategura akagura n'abantu be akinjira agakonsoma uya ariko bari nanga azama aho yarave muri azamu nyine yarave muri azamu yarave muri azamu yarave ariko nyine najya kugatura icyumba yarave muri azamu atereka ninjire mu cyumba Riderman na Bulldog
nibagiye gusorezaho bya zamu na APR babaye abantu bunze APR na Rio muri rino joro kuko abafana bavuye kureba APR baraza APR baza mu cyumba abareyo bari bagiye gukomera APR mu cyumba batasibazibaje mitsutsu na mugenzi mitsutsu na mushimira cyane kuko bari baje mu cyumba cy'amategeko mitsutsu na bashimira cyane igitabo kirimo amategeko ibindi twatuzi ko Riderman na Bulldog ari buzabambaye gutyo kuni cyumba cy'amategeko ariko byakozwe n'aba banyarwenya no baje babikora muri buze ko na video yaba banyarwenya abanyarwenya rero ahantu bari rabona ahantu bari kuri bameze rabona kuri bameze ni mu cyumba cy'amategeko ahandi mu cyumba cy'amategeko ariko ari gucimanze baje gushaka makosa anga ari ndirimbo hano ari gucimanze arabaje gucibya mitsutsu kano kabari kazima yakoze kabisa nge w'ikintu cyambabaje n'ukuri tuzufana babaderanje bagatuma batacting ibintu byabo babiteje kabisa kubarekera uriya mwanya ari biri kuri no kujya kuri stage ari abari barimo urango bakijya baca barimo batanga ibihano aroba arongo bari andi bakuza kanu keza kabisa mitsutsu n'angaba muri kino gitaramo hagaragayemo ama posh bombe ama bandana ibikomo pocket timbaland timba ni yabura muri gitaramo iyo muri kino gitaramo ingi ni ya green p ngwaye nkurugero nanje nanje n'umugore twari twaguze imyenda burishye nureba kuri poste nibyo bibyo wavuga poste gitaramo bari banditse ngo hip hop dressing yengo ni Riderman no undi munsi no Riderman krema byo ntago ari ibintu bituvuga ku kanya mudutemo bwana ije mu krema ku mugoroba oya ndashaka kubona krema iyo myenda yambaye posh bomb yambaye posh bomb n'utuntu turi class ndagushaka waguze timba se waguze timba bandana y'umutuku azana iyo foto ya krema cyangwa kuri DC iyo foto mwayiduha yari na madam mutwereke radikizi ya zamani ya cheese aba bana ntago bayize se dikere amafubu barayaza ama 00 n'ishati y'agapira k'imbere k'umweru nari nabiguze kabisa n'umugore wanjye yambaye ya myenda ifashe hejuru hasi taratse bya zamani n'agakweto kagashinze gato gato irabayita nomenerif turamenye ibimenerif bakita kereyo na shimboke n'ukuri kose badutegurira gashingura cumi ariko rero afite igishati kinini kino kinini kikibiga krema igitaramo kirahenda cyane ntabwo arimo bapfa gukora kano oya nyine ikintu krema arimo kuvuga ponditi ponditi ikintu krema ari kuvuga ikintu krema ari kuvuga ni uko nyine igitaramo gikenewe ijoro ryakeye y'itsinda ryitwa Tuff Gang niyo performance ya Tuff Gang tuze muri university butare niyo performance ya Tuff Gang tuzi mu bitaramo bitandukanye byo mu gihe cyashize Tuff Gang last night yari hagaze gute iriya performance nabonye yitandukanye niyo twabonaga mu minsi yashize ahantu hatumirega Tuff Gang iratandukanye cyane kuko iyi ngiyi yabonaga ko nabo basa naho bateguye bajyana ngo bagiye kurepeta indirimbo zose baririmbaga bisa naho bari baziziranyeho imwe ivamo hajya mindi bagira kuri Jay bakareka abafana bakayiririmbira bisa naho babyiteguri uburyo baririmbaga uburyo bahanaga umwanya bisa naho babiteguye mbere babonaga haza umwe yabuzemo undi nahari ariko bose bari bafite bari mu mujyi umwe igitaramo cyamamazwa ko bavuze ko kizakorwa mu buryo bwa full live nibyo koko Bulldog na Riderman bakoze live niyo bakoze live gusa ariko abandi bahanzi bose bakoze playback abandi bazamenya byari kwamamaza bavuga ngo igitaramo cyose ni full live mu Rwanda biragoye no gutandukanya ibyo bintu mu Rwanda biragoye pundi hanone nabo none sereka nkubaze niba mbonya zagakora full live kiriza abari kuri recording abari kuri recording abari kuri live recording n'uso live nyine niyo live nyine bakora ako imbere wowe ubona full live niba bo babikora bakabishobora kugise nanda atabikora barabikora banzurebe wacu muzika bazaba babikora abateguye ibyo bitaramo byo kwatangira ntabwo ntabwo bangana abateguye ntabwo bangana wowe uri gukora playback niba basi yo birabyumye yo wapfa kubisha ikintu mbanamo ni iki ngiki bago bari kubikura ku setting wa mpamagaye ni mubwiye kubihisha ntabwo mbwiye kubikuraho ikoresha amatara iyo stage urugero rwa lighting twabonye kwa Kendrick iyo stage kuyitegura muri kanji gara bishobora kanji gara bishobora kwitegura fata bura bushobora kanji gara yitegura bikunda se ariko kanji gara bakite na kanji gara kwitegura birakunda erga stage ya kanji gara ni stage ya kanji gara kuyoboka byo biragoye stage ya kanji gara ngo yakore ibyo ngiye ukurebye nabura hubuka rwose ntabwo yakore ni stage ntabwo ni stage kunari imeze rero kunari imeze
Ntabwo yareba imbere iteye nabi iteye nk'ishuri ni nk'ishuri gute none se intebe ziteye nka karasika iyo nyubako mwabonye pundi tubonye igitaramo cya Basobanuye iyo nyubako barayifite n'umuterankunga Basobanuye wenyine uwo gitaramo cya Basobanuye stage yari yavuye VIP wenyine kuri rimeze ariko ni BK Arena nyine wenyine kuri rimeze ino shuri none se sibabyubatse se nyine ntibabyubatse ariko ntabwo hano byashoboka nyine nuko angahe bitashoboka ariko byabyubaka bibakitse ku buryo igishoboka ari ubukwe n'ubukwe n'inama nta kindi nyine cyo kintu kibura manga kumva anga kuri standard kuri standard iri standard inzu ya gupermeta gukorera mizo setup zose nuko tuzivuga nyine abura minji man bitatu arka ari inzu y'abanyamuzi nishaka bigihumba ari kandi gari tagira nishaka bigihumba cyamaka performance ya green p performance ya p n'abahanzi babiri ku giti cyanjye ngiye ubwanjye nari mfite amatsiko kubera ko nago urebye tubaheruka mu bitaramo bigari birimo abantu benshi twaramubonye pifra yaje kwadanira none ariko ntabwo wafata abantu bo kwadanira none ngo bagereranye nk'abo mu joro ryakeye green p we abantu benshi bamaze igihe bibaza green p azaduha indirimbo azongera aririmba azongera agira ati bimeze bite kuri green p na pifra by'umwihariko mu bibare n'ibimenyetso bapanze gute kuri green yarakumbuwe cyane cyane nabivuga ngo nawe uzivuga indirimbo itwa kandagira abanzi ni indirimbo yaririmbanye n'abafana be from A to Z bavuga bakandagira nyine bagakandagira ukumva ko bakandagiye muri ndo wumva kuri hanze wahita wumva none wahita abyumva kandagira amazi nuko abyumva ko bakandagiye kuri pifla indirimbo navuga imwe aririmba ngo ninde mushaka umusaza pifla n'indirimbo nayo yaririmbanye n'abantu benshi ariko bahaye iminota mike kuko hari indirimbo ebyiri ebyiri bakabona kujya aho abandi bantu ntabwo babaye umwanya munini wo kuba bakisanzura n'abafana wo kwigaragaza ariko umwanya muto bahawe yaba green mu baniga aheruka gukora iri kuri inshyashya cyane iheruka nayo wumvaga ko abafana bose bayizi ijambo kuri indi yabakanagira abanzi yarekaga bakayiririmbira ntabwo yafataga umwanya munini cyane pifra nawe indirimbo ze abatafuse bamufashaga bakanamusubiza na respect nabonye idasanzwe kuko umusaza ndi mushaka bo bakivuga babuda pifra bakabyivugira n'abafana bakabyivugira akabyivugira umusaza pifra abaturage bari bakintu cyasaba nakona yipfa hanyuma rero mu joro ryakeye kandi twatambagije mikoro yacu y'isibo radar tuyitambagiza mu hastari bose bari bari aho ngaho bimaze kuba saa yine zirenze iminota 8 reka tubanze tuganire nabo gatoya iminota itaratugendana uwitwa Riderman yagize ibyo atangaza kuri kino gitaramo aha ngaha ni kuri mikoro za isibo radar 98 n'ibice 7 hano kuri isibo FM isibo radio 98.7 n'ibyishimo cyane kuba ibintu byose birangiye amahoro turanezerewe cyane dufite umutima utuje ni lineup itaragoranye kuyikora yari igoranye kuko hari benshi twifuzaga yuko baba barimo ariko nanone tukareba n'amasaha igitaramo gifite twifuzaga yuko ibintu bigenda neza bigatangirira ku gihe bikarangira ku gihe ngira ngo mubonye ko dusoje saa 5 n'iminota 59 cyangwa 58 habura iminota mike kugira ngo wenda polisi ibe yaza kudufungira kuko amasaha twari dufite no kugeza saa 6 so twifuzaga yuko ibintu bigenda neza
nta muhanzi numwe twifuzaga wabuze twavuze wabuze ahubwo hanabonetsemo nabandi nka Kivumbi ntabwo yari kuri lineup yari afite izindi gahunda nyinshi cyane ariko yanabonetse urumva ahubwo hanabonetse n'abarenza abo ngabo so ntawo twavuze wabuze ahubwo hanabonetse n'abarenza abo ikindi byagenze neza ntabwo tubisoje wenda police iri kudufungira ngo twarengeje amasaha ibyo twifuzaga byose byagenze uko twabishakaga mbo nta butumwa bukomeye cyane in fact dukora ino album kuko ino album yitwa icyumba cy'amategeko tuyikora unayumvise nta ndirimbo nimwe ya afrobeat iriho cyangwa se izindi njyana ni hip hop gusa so twabikoze n'undi tubigambiriye tuvuga ngo tujye gukora album ya hip hop no mu kuyimurikira abaturage twifuzaga gukora igitaramo cya hip hop ijana ku ijana nta bindi bintu bivangiyemo so nta butumwa bishaka gutanga ahubwo nuko nibyo twashakaga gukora gye na Bulldog mu gihe twatangiraga gukora album mu minsi ishize nigeze kubona mu kiganiro turi mu bintu bya EAP urwa ngo kuki ukigendana na ba Riderman bla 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 ejo bundi Riderman yavuzemo mutangira kuvuga ngo hari kuburamo ngo abana in fact mwese mushaka ikintu ntimunyurwa niyo nagikora no muri arena mwavuga mu kuki mutajyana tujye mu mahoro kuko nakurikiranye interview zanyu ejo bundi uriho urabaza ngo muri kubaza ngo Riderman ubushize niba ari ikibazo muvuga ngo Riderman ni wa kera bla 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 watangiranye na Bubu muri 2010 na n'uyu munsi muracyari kumwe muri 2023 Riderman ntiyararimo mutangira kuba muti ariko haraburamo kanaka so nta gitaramo cyabaho cyuzemo abantu bose nta gitaramo cyabira ahantu hose icyabagihari ni ese wateguye ibintu wabiteguye neza ese ibyo wateguye byagenze neza icyo nicyo kingenzi se wateguye ibintu wabiteguye neza icyo ngicyo nicyo kingenzi abaraperi bose baraje ahubwo noneho haje nabo tutari twiteguye ese crema aba baraperi kuba bose barabonetse hakaza n'aba tutari twiteguye n'ubushobozi bwa Riderman na Bulldog cyangwa n'ubushobozi bwa Afrika yo yateguye ahubwo niyo nkuru kukuboneka bose mba nawe byaramutumye ntawabuze atahubwo hajemo n'abantu urumva ko nawe nyine nagakotinze n'ikindi kintu ndikwibaza ni urukundo rwa bafite Riderman na Bulldog cyangwa se ni ifaranga rya ndiri kubita ahantu muri ubu buryo ntabwo ari ifaranga nta nubwo ari urukundo ahubwo aba baraperi tujye tunabwizanya ukuri bageze muri ya myaka yo kwihesha agaciro sibyo bageze muri ya myaka yo kutavugwaho inkuru ngo umwe yajyanye iwawe abe pifura abe Bulldog abe Riderman abe Green P abe Fireman ugenda avuga abo ngabo kuko aribo ibintu byari bishingiyeho kiriya gikorwa ni igikorwa bafashe nka anniversaire urabona ko akuri muri famiye mama muvuga cyangwa se wa mwana mukunda muri famiye muvuga muti yagize ubukwe Okay. Sibyo mbuga wati twese tugomba kumushyigikira mukabikora mutabikoreshejwe nuko mukunza ubukwe n'ibirori no kwambara amakote ahubwo mukabikora bitewe nuko mugomba kumushyigikira kuko ari wa mwana mukunda muri famiye ibya nimugoroba rero buri muraperi wese yabigize ibye ikindi cya kabiri muhere ku munsi wa mbere aba bajama bakoze promotion cyabarabikoze pe guys nta kinyamakuru batigeze bagiraho nta mu influencer batigeze bageraho Riderman twahure muri ingurambwe ati disi mbabarira nuza kwicara kuri mikoro ugere gutya na gutya hano murabyibuka ku munsi kuwundi twatanze amatike twakoze ibi cyape ntacyo dushinje nta nguni y'ini nimwe aba bajama batigeze bageramo ari nabyo byandi twavuga kuva ku munsi wa metu ngo bagomba gushaka strategy zo kwamamaza ibi bintu byabo bashyize baro hasi bakura amazina ngo ndi Riderman ngenda mu modoka ya fime Bulldog ngo njyewe ngo nta muntu uzambona atatishyuye bashyira baro hasi bamamaza ibikorwa byabo bajya ku bantu bakoresha ama TikTok barababwira mubabwire bajya ku bantu bakoresha Twitter mu posting bajya ku maradiyo bajya ku mateleviziyo bajya ku mapodcast bajya hehe nta hantu hamwe batigeze bagera hanyuma uko bagendaga babona Riderman Bulldog utabonetse akaboneka hanyuma bishyira mu mitwe n'aba baraperi bandi kuvuga ati iki gikorwa kiri specific kuri hip hop iki gikorwa ntago ari icya Riderman na Bulldog gusa ahubwo n'iki gikorwa reka tugikore tubikore ku bwa hip hop nakubwiye ko abaraperi bose nta mafaranga bigeze bemererwa
amakuru nge nayabonye ahubwo na nyuma bahagabanye ku musaruro wavuyemo bakababwira ati yenda fata akamiliyoni cyangwa fata 500 kuko adufashije ariko from the beginning nta nigiceri cyicu urumva no urukundo rwawe bakoresheje rw'injyana yeka kuri no kuvuga ngo mureke bya bintu abantu birirwa bavuga ko atari byo ya sura rafite kuri hip hop navuze ngo ngo nta muraperi numwe wabuzemo ahubwo yongereye mabanje kuburamo uri kubyumva ubwo yongereye mabanje cyangwa yarategerejwe kubura binatandukanye cyane mu bitaramo by'abantu baririmba afrobeat R&B kwa wabona The Ben ukabona Bruce Melody cyarimwe ugahita ubona Tom Close yahageze mbere y'igitaramo baririmba bose ukababona muri sari imwe cyarimwe biragoye cyane ku bantu baririmba so nagarira Riderman gusa wagize icyo atangaza avuga ko abaraperi bose baje n'abatari bitezwe nabo bahageze izi mikoro kandi twakomeje kugenda tuganira na benshi batandukanye bari bitabire kino gitaramo duhereye ku bari banyiracyo uyu ngwitwa Gatiga Tepas Commandant de Autorité de Cyuma cy'umuzungu ndayishimiye Bertrand Zera TV Bulldog reka nawe twumve imva mutima ze nyuma y'igitaramo cyabaye successful ni igitaramo cyitwa icyumba cy'amategeko ISIBO Radio 98.7 ahubwo ntabwo nibyo byatworoheye kugira ngo dushyiremo aba rappers gusa kuko iyo tujya gushyiramo abandi nibwo byari kutugora ariko abaraperi babyumvishe vuba kuko abenshi ni bagenzi banjye cyane ntabwo byatugoye kuzana bariya bagenzi bacu kandi turabashimira cyane bose ababashije kudufasha nyine hari abantu basa nk'abo bashaka kumva yuko hip hop na birenze ari injyana ya ntakigenda cyangwa se ari injyana y'ibirara nyine ngo ibintu byose bihabera n'uburara ariko mwebwe mwabibonye byahabaye performance abaye discipline yari hari nta cyangiritse nta muntu wagira ibibazo ibintu bya ambiance gusa ubwo rero ni ubutumwa tuba dushaka kwereka abantu bamwe bagiye bashaka kwitiranya ibintu bon icya mbere ni ukwerekana akantu kajyanye n'ikintu cy'ubufatanye ko igihe hari ikintu cy'ubufatanye cyangwa cyo gushyira hamwe ibi byara umusaruro kandi munini so ubwo rero ntago ari ukubwabwira abandi ahubwo bibera isomo n'abandi bose si no kuvuga ngo abaraperi gusa n'abandi bo mu zindi njyana ntacyo byaba bitwaye kuri njyewe na Riderman ni uko twabashije kubaha igikorwa cyacu kucyubaha ni ukuvuga ngo tugakora rehearsals uko zigomba gukorwa tukazitabira neza ubonye ko ibintu byagenze tuma ibintu byacu biramacinga ibyo dukora birahuza kubera ko twageze umwanya wo kubitegura tugira umwanya wo guteguza bagenzi bacu ko bagomba kudushyigikira mwabibonye bose wabikoze neza aba rappers bandi baje kudufasha ese habayemo ikintu cyo gushaka gufashanya nicyo twumvishije bagenzi bacu no kuba buri muntu wese uri mu gikorwa agomba kumva ko ikintu bita implication kumva ko ari igikorwa cyiwe atari ukuvuga ngo ni iki ngo ni ugufa nyine ni implication buri muntu wese akijemo azi ko aje gushyigikira surtout hip hop muri rusange yaba ari abadufashije aba ari kampani zadufashije wenda nka score turabashimira baravuga ati reka dufashe injyana koko turebe ko ibyo bavuga koko ko ari byo karibo ari byo ari bo koko yitwa Gatika Tepas Commandant de Autorité de Bulldog akubwira ati kabisa ni igihe cyiza cyo gushimira n'abateramunga ati batubaye hafi kandi natwe ubwacu twabaye seriye ku gikorwa cyacu ariko umuteramunga yabamaze icyaka amacupa ngo bayaciye intege basubiza muri kazi ariko nawe urumva hafi gushyira hari na Riderman ku ngingo y'uko abantu bose bitabiriye hariya muteramunga bagomba gucuruza kuko nawe nta kintu bagomba kungukira hariya ni branding no gucuruza kandi umuntu wagiye mu gitaramo buriya bagomba bakunywa kuko ntago yari gospel si misasi si church service ahubwo ni igitaramo nyine cyo kwizihirwa niyo mpamvu icyo kunywa cyo cyaranywe harako uge nagenze mu kamuri sare nkasanga ubukombe hasi nkasanga abajene barisomye kuko byanyabyo baracuje cyane